Nabaho kuri ngeruka mwe mvugiye kuri mikoro, nabaho ni ubwa mvugiye kuri mikoro, ndagavuga ndabikoze sha. Ndi Umugesera, ndi uwabyaza fe. Ariko ubundi ingofero niyo yayikuyemo, oya, ni wowe. Ariko ntacyo, reka niyo nayikuramo ntacyo bitwaye. Ubyarandera ndi uruhinja nkambakamba dore imyaka mfite, niyo avuze nditaba. Ruka ni karame tambuka amazina y'Igihugu. Gakweto rero ntacyo, ni Gakweto, naryemera kasi musungwa ndakwita ni karame pa papa. Nagusuzugura iyo umbwiye ngo Gakweto ni karame, ntabwo navuga ngo wapi fe, uri mushiki wanjye buteza imuna wanjye. Aho bose bamurangi bose bamburiye mu maso bakambakamba, nabaho kuri ngeruka mwe mvugiye kuri mikoro, nabaho ni ubwa mvugiye kuri mikoro, ndagavuga ndabikoze sha. Ndi Umugesera, ndi uwabyaza fe. Ariko ubundi ingofero niyo yayikuyemo, oya, ni wowe. Ariko ntacyo, reka niyo nayikuramo ntacyo bitwaye. Twararanywe na mushiki wanjye, urumva fe, nageze mu rugo uruhinja rukambakamba ndagapfa ndagacika amaguru, ageze akambakamba agenda gutya. Urakoze inshuti yanjye. Abaye inkumi. Ubwo se icyo navuga ni aho abugize umugisha ako karangwa nawe uri umugome wahise ukavuga. Bwije inshuti yanjye, n'iki kibazo bamwe bashaka gutaha bwije. Gusa reka nkwereke, sibyo? Nkiriho nzakuba kandi nawe urugo. Amashyi bagushimiye. Imana iguhe rwose, Imana yitange bagufatira. Urakoze cyane. Bajya kuriya mbafotore. Umva, mumbabarire ntihagire umvugishira ijoro, ni ibyishimo byenda kunyica. Ha, mushiki wanjye, reka nguhobere kubera ko niwe wa mbere utumye mvugira kuri mikoro cyangwa se nkavuga amajwi ndi kuyumva. Mbega igitangaza sha, nubwo napfa pe.